Nitwa Hishakiye Marie Claudine, akarere ka Huye, umurenge wa Simbi. Mfite umugabo n'abana bane. Mu buzima busanzwe nari umukene, ntunzwe no gukorera abandi. Nari mfite imirima ariko ntazi kwibyaza umusaruro. Aho ngiriye mu mushinga naho amahugurwa atandukanye ku bworozi bw'ihene, inka no guhinga kijyambere. Yafashije gufata icyerekezo cy'umuryango wanjye. Shyira mu bikorwa inama zose nahawe na Project Map mu buhinzi n'ubworozi bwa kijyambere. Mbasha kororera mu biraro, nahirira amatungo yanjye mu gitondo na nimugoroba. Mpinga ibigori, ibishyimbo, imboga z'ubwoko butandukanye nk'amashu, intoryi, karoti, beterave n'ibiti by'imbuto ziribwa n'umurima w'igikoni. Ibyo byose bimfasha gutunga umuryango wanjye ngasagurira n'isoko. Mu buryo bwo kwiteza imbere no guhemba abakozi bamfasha mu buhinzi bwanjye, umusaruro wanjye wariyongereye ku buryo bushimishije. Mbere nezaga kilogarama 10 z'ibishyimbo, ariko ubu mbasha kubona umusaruro ungana na kilogarama 100 z'ibishyimbo. Kubwo gushyira mu bikorwa inama ngirwa, byatumye ntoranywa mu bafashamyumvire b'ubuhinzi n'ubworozi. Imbogamizi mpura nazo mu kazi kanjye ni impungenge z'abajura kuba byose ari njyewe wifasha, kuko umugabo wanjye afite ikibazo cy'ubumuga bwo mu mutwe. Shimishwa cyane n'uko nsurwa n'abantu benshi batandukanye baje kwigira ku byo nakoze. Mbona abashyitsi b'abanyamahanga tukungurana ibitekerezo. Muri uyu mwaka nasuwe n'itsinda ry'Ababiligi. Bambwiye ko mu Bubiligi nta wucyura itungo mu nzu. Iwabo ubworozi babukorera mu nzuri. Mu rubyiruko rwo mu Bubiligi ntago bitabira ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi. Ariko njyewe hafi y'inzu yanjye hari ikiraro cy'ihene, inkwavu n'igikoni biri kumwe. Ihene ziba hafi y'igikoni kuko zikunda kuba ahantu hashyushye. Mu bwo kwiteza imbere kwanjye, ubu muri koperative mba mu nzego zifata ibyemezo. Ndashimira cyane a Project Map ku bufatanye yaduhaye no kudusura. Nabashije kwiteza imbere, mbasha gutunga umuryango wanjye, abana banjye bariga neza, naguze umurimo wo gutera ishyamba. Murakoze.